Yes, ni ukuvuga ngo uyu munsi ngiye kubereka uburyo iriya application ya Pepcoin ikora, kubera ko nubonye hari abantu benshi bambaza ibibazo bitandukanye ku bijyanye n'iriya Pepcoin app ukuntu ikora. Hari uwambajije gutya, urabona iyi taburo iri hano, yambajije ngo ese ko bimeze gutya ndakora iki? Reba ukuntu bimeze, ubu se ndamenya nkanda he, ni ibiki? Urabona ko ni ikibazo koko. Reka nze mbereke undi ukuntu yambajije. Undi yambaje ati salama mani, iriya app watanze ko gukora task byananiye. Namusabye ko hari video. Noneho undi we yambajije ngo, uyu we yambajije ngo hello brother, ngese ngo ziriya coin pepe 100 zingana na USDT zingahe? Ni ukuvuga ngo mwese ngiye kubasubiza ibibazo byanyu bitandukanye kugira ngo mubashe kumenya ibijyanye n'iriya application ukuntu ikora. Ni ukuvuga ngo urarangiza kureba iyi video wamaze kumenya uburyo ki ubikuza n'ukuntu iriya Pepcoin ikora muri rusange. Ni ukuvuga ngo ubu reka mbahe video. Ikindi nabibutsa ni uko niba utarakora subscribe, kora subscribe kugira ngo ikiganiro cyose nshyize kuri YouTube channel ujye ubasha kukibonera ku gihe. Ikindi ni uko ushobora gukanda kuri share, noneho iyi video ukayiha inshuti zawe zitandukanye kugira ngo zibashe gukora iyi Pepcoin, zibashe kuyibika muri Binance. Ushobora no gukanda like, ukampa na comment umbaza ibisobanuro birambuye, cyangwa se umpa igitekerezo nakongera muri video yanjye. Ikindi ni uko ushobora kwandika comment igaragaza rwose ko wishimiye ibiganiro mbaha. Mbere na mbere ukimara kudownloadinga application ugakanda kuri open, irahita yiloadinga gutya. Imara kwiloadinga gutya, urahita uza hano kuri Google sign in. Ariko hano urabona ko hano gukora withdraw ni kuri Binance cyangwa Fastpay. Rero icyo uri buze gukora, urakanda kuri iyi sign in. Numara kuhakanda urahita ugera ahantu hameze gutya. Icyo baragusaba gushyiramo email yawe. Urabona ko izi email zose nizo nkoresha kugira ngo mbashe gukorera amafaranga online. Wowe rero icyo uri bukore, urahitamo email ukoresha. Numara kuyihitamo urareka biranze loading, noneho utegereze application yifungure. Tayari application irangiza kwifungura, uhita ukanda hano kuri continue niba bigusaba, ariko nibatanabigusaba ubwo urahita ugera kuri dashboard. Kubera ko iyi application nasanzwe nyifite, niyo mpamvu uri kubona ko mfiteho ko Pepcoin 599. Mbibutsa ko iyi Pepcoin nubwo iri ku gaciro gake, ariko biba byiza iyo ufashe coin ukayibika, kuko hari igihe bizazamuka ikakubyarira inyungu. Ubwo rero numara kugera hano, urabona ko harimo folder zitandukanye. Wowe icyo uri buze gukora, uraza ukande hano hari play game. Kanze mpabereke neza mu ibara ryiza. Uraza ukande hano hari play game ahangaha hagati. Numara kuhakanda hari kabiri loading. Okay, nibutsa nawe wundi wari ufite ikibazo ngo iyo bimeze gutya bigenda bite. Nuko kuvuga ngo iyo ukanze kuri play game uhita ujya ahantu hameze gutya. Kugira ngo ukore task rero bisaba ko uza ugakanda aho handitse ngo pay now. Uri kubyumva neza, ukanda handitse pay now. Iyo ukanze handitse pay now, bahita bagusaba ibi. Urabona ko ni amafoto ariko bigusaba guhuza n'amazina yayo. Niba ari dog, iyi dog muri kuyibona hano, iyi ni Dogecoin, iraza ihure n'iyi Dogecoin. Niba ari Litecoin muri kuyibona hano hasi ahangaha, iraza ihure n'iyi Litecoin, muri kuyibona neza. Niba ari Toncoin, iraza iyi foto, iyi ngiyi nkanzeho nyine niyo uza ukayihuza n'iyi, uri kubibona neza. Ubwo dog igahura n'iyi, Pepe igahura n'iyi Pepe, Litecoin igahura n'iyi, muri kubibona neza. Noneho nukanda kuri play now barahita bakwereka nyine ibi, noneho ugende uhuze amagambo coin n'izina ryayo. Bahita baguha 16, ubundi ukande kuri claim, bahita bakwereka ko point zawe zagiyemo.
noneho ni ukuvuga ngo urabona hano kuri wallet mfite 615, noneho nukora task imwe bakaguha 16, kankore task imwe, noneho ukaza hano kuri claim reward hano hasi ugahita uhemeza. Iyo umaze kuhemeza bahita bakwereka hano kuri bugaruke nyuma y'iminota 10. Urabona ko kuri wallet yacu hari 631 kandi mu kanya hari 610 n'izindi. Urabona ko rero ibi ni ibintu byoroshye. Ikindi wibuka gukora, urazamura gutya screen, noneho uze hano kuri Treasure Hunt, muri kuhabona neza aha kuri Treasure Hunt. Nukanda hano kuri Treasure Hunt bahita baguha imfunguzo. Izi funguzo zo uzikoze iki? Ni ukuvuga ngo imfunguzo uzifungura ari uko ukanze hano kuri Get Key. Nukanda kuri Get Key bahita baguha imfunguzo 3, muri kuzibona hano. Izi mfunguzo 3 nize gusaba gufungura aya mafoto 3 muri aya ngaya. Wowe uhitamo ifoto ushaka ukayikandaho, ugakanda no ku yindi no ku yindi. Urabona ko bahita baguha coin 23, noneho ugahita ukanda kuri claim, noneho zigahita zijya kuri wallet yawe. Ikindi ugomba kwibuka ukaza ugakora kuri hano kuri daily bonus. Buri munsi baguha daily bonus. Urabona ko jewe namaze kuyiclaiminga, hasigaye amasaha 11 kugira ngo nongere kuyiclaiminga, noneho ubwo wowe uraza uyiclaiminge. Ni ukuvuga ngo nta kigoye kirimo hano kujyanye no gukoresha iyi app. Yes, ikindi nakwibutsa nuko iyi Pepe Coin urabona ko iyo ukanze hano ahangaha uri kubona neza ko bakwereka ko iyo utumiye umuntu baguha Pepe Coin 50. Uri kubibona neza. Ubwo rero niba ushaka link yo kutumira urakanda hano, noneho bahite bakwereka link, uraza ukore kuri copy cyangwa se ukanda hano kuri invite now, niba uri bishyire kuri WhatsApp cyangwa Twitter cyangwa se Telegram n'ahandi ubone kuyishyiraho. Ariko icyo nakushimira nuko ushobora no gukanda hano kuri link ukayiha umuntu akakwinjiriraho ugahita ubona Pepe Coin 50. Reka noneho mbereke uburyo ushobora kubikuza. Uraza ugakanda hano hejuru, muri kuhabona neza hano hejuru ahangaha kuri aka gakofi. Ako gakofi umaze kugakanda bahita bakwereka izo ufite. Urabona ko njye mfite 650 kubera ko nakomeje kugenda nkora task. Wari icyo ubukore niba ushaka kubikuza uraza ukanda aha, urakanda hano kuri withdraw ahangaha, numara kuhakanda bahita baguhitishamo iyo ukoresha, niba ari Binance cyangwa ari FastPay. Ni ukuvuga ngo kugira ngo ubikuze kuri FastPay no kuri Binance urabona ko hano nta birenze nyine, kubera ko n'ubundi wakoresha email isanzwe. Ntago ari ngombwa kuba wakoresha email iri muri Binance cyangwa iri muri FastPay, nkuko hariya Pepe Coin mining nigeze kubaha nubwo yageza ikadutenguha, ariko hari abazikuyemo. Hano rero uhitamo Binance cyangwa se ugahitamo FastPay, ugakanda kuri withdraw, arangiza bagahita bakwereka ko hano aho ushyira address. Hano icyo nkwibutsa ko ntago ushyiramo address ya Pepe Coin, oya, ahubwo ushyiramo address ya Ethereum. Muri kubibona neza ni address ya Ethereum. Ni ukuvuga ngo niyo uri iyi address ya Ethereum iyi ngiyi urabona ko ariho bari kukubwira, wowe uraza uyipestingemo hano ahangaha aha hasi, uhita ukanda kuri aka kantu nshyizeho inoze y'umukara, noneho ikaba yabaye paste. Rero kwa ko nyine nayipestinzemo nubwo app nazayifungura mu yindi telefoni, iyi n'ubundi iragaruka. Yes, urabona ko nyine pestinzemo link ya WhatsApp channel, ariko ya yindi iracyarimo. Ni ukuvuga ngo kubera ko nayikoreshejeyo ibikirimo, uri kuyibona neza hano iracyarimo. Wowe rero iyo umaze kuyishyiramo, kubera ko njye nabikuje mu gitondo cya kare, urabona ko nsigaje amasaha 11 kugira ngo nongeye kubikuza, amasaha 11 n'iminota 15. Wowe iyo umaze gushyiramo iyi address uhita ukanda hano kuri request payer out. Reka mbereke address muri bujye mutanga muri Binance. Iyi ni Binance yanjye,
niba ushaka gufata aderesi rero icyo usabwa ni ugukanda hano kuri add found cyangwa se ugakanda hano hari deposit. aha niho ukanda hari deposit. Nkande kuri add found, ndakanda hano kuri deposit crypto. none icyo ndi bukore ni iki, urahita ukanda kuri Ethereum. muri kuyibona neza hano Ethereum niyo uri bukandeho, cyangwa se reka nsubire inyuma gato, hari n'igihe utari buyibonemo. wowe icyo uri bukore uraza ukande hano, uraza ukande hano wandike E na T na H byonyine, kandi ndampaho urugero, urandikamo E, T na H, urabona ko ihita iza ku mwanya wa mbere. muri kuyibona neza. wowe rero iyo ngiyi ije ku mwanya wa mbere niyo ukandaho, iyi ije ku mwanya wa mbere niyo uri bukandeho. numara kuyikandaho urategereza gato, noneho nimara kwirodinga uze uhitemo iyi aderesi ya hano kwa mbere kuri Ethereum ERC20. numara kuyihitamo bahita bakwereka aderesi yayo, niyo uri bugende ugapesitingamo hahandi. urabona ko iyi ni aderesi yayo. wowe rero icyo uri buze uraza ukande hano, uri kuhabona neza, uraza ukande ahangaha ndi gushyira akazeru, niho uri bukande kugira ngo uyikopiye. numara kubona byanditse hano ngo wallet address copied, niyo uri buze noneho upesitingemo hano. nimara kujyamo rero ukanda hano hasi kuri request payout uba ubikuje. video ndabona imaze iminota myinshi, ariko reka nse n'uyigabanya. ariko umuntu wa nyuma nari ngiye gusubiza ikibazo yambajije ngo Pepecoin 100 zingana gute. wowe rero icyo usabwa ni ugukora ubushakashatsi kuri Pepecoin. kubera iki? ni ukubera ko Pepecoin igenda imanuka inazamuka, ariko icyo nakwibutsa cyo ni uko ikiri ku gaciro gake. reka wenda ngo urugero, iyo uje hano muri kamo ngo Pepecoin to USDT, uhita ubona ko hano hari Pepecoin 50, sibyo? 50 uri kubona zingana gute? ni ukuvuga ngo 50 zingana na 0.0036. uri kubibona neza rero. ni ukuvuga ngo rero niba ushaka kumenya uko USDT yagombye kuba ingana, ni ukuvuga ngo Pepecoin 100, reka wenda ngere hano kuri CoinGecko ndebe ukuntu bari buduhe Pepecoin 100 uko zagombye kuba zingana. ni ukuvuga ngo mujye mukora ubushakashatsi kuri interineti, baha ubusobanuro burambuye ku bijyanye na noze runaka. ninza nkakanda hano ahangaha kuri USDT, muri kuyabona neza USD. ni ukuvuga ngo kugira ngo Pepecoin ibe ingana n'idolari, reka nze nsibe iyi mibare iriho, noneho nshyiremo idolari. nishyiramo idolari rimwe, nishyiramo idolari rimwe, urabona ko kugira ngo ugwize Pepecoin nyinshi biragusaba ko ufite kugira ngo ugwize idolari biragusaba ko ufite Pepecoin zingana gute? 136. uri kubona neza. ubwo rero ndiza ko nawe usubijwe. ubwo rero icyo nakwibutsa ni uko niba utarakora subscribe, kora subscribe kubera ko nkuhaye video igaragaza uko ukora izi task zo muri iyi application. ikindi nakwibutsa, niba ushaka kumenya update nyinshi zitandukanye, wa following WhatsApp channel, link yayo ndaza kuyishyira muri comment ya mbere, muraza kuyibona. ikindi ushobora kunyandikira ukambaza link ya website ushaka unyuze kuri 0726 ubundi nkaguha link zitandukanye. ndizera ko rero iki kiganiro cyabashimishije, kandi ufite ikibazo wese aze kumbaza, kuko ndamusobanura rwose. mba niteguye kugira ngo ibintu byose mba natanze mu magurupe atandukanye buri wese abashe gusobanukirwa bitandukanye. ni ukuvuga ngo ndizera ko nta kindi kibazo dusigaranye. mukomeze kugira umugoroba mwiza, ndabakunda cyane.